Numugabo witwa Tuyisenge Valensi utuye mu mudugudu wa Kanyukiro akagari kabasa umurenge wa Rugerero mu karere ka Rubavu bijya gutangira kugira ngo amenyekane kuko afite agahanga k'umuntu ngo yashwanye n'umugore we umugore wajya kubibwira abaturanyi aba na abaturage baturanye nawe uriya muturanyi wacu witwa Valensi habaye ejo bundi umugore aza arari wanje ngasaa 6 arambwira ngo umugabo we ngarwisha kugira ngo amutere ngo niba ari igisu araza arara mu rugo mu gitondo mzuka ndi kuja mu kazi ahenze ngejo muri ryo rirajo ryejo abaraje arakomanga none se kugarutse ati njewe byanyuye rero mukecuru ati urumubyeyi udukuriye hano ati none Valensi namwishiye kera none ari kintu nabonye mu gikapu mu nzu n'inzira ikunuka ati njabwira ngo mbivuge nje kwa mudugudu banabwiye ati rwita uje kwa mudugudu ahubwo weho wareka tukaje kubireba ahubwo rero niyo mpamvu nanjye urayi hano ariko mu gitondo ndurava hano utagiye kunyereka uko byifashe narabyutse njya kuri muhungu wanjye harahepfo ariwe weretse mudugudu nyine ibyo byarafite ati ngwino tuje nubura mugore tuje kubaza urambo gabo icatuma mwirukana akarari wanje kabiri ndahunara n'umuntu kabiri ndabamenyeshe muri abana banje navyuse kare njya kubwira tojeni abaraje namubwira tero uramugore yamenye ibanga rya mugabo we atire gutuma mwirukaho ariko ndabonye mu gikapu none ngarimo ngagahanga ku muntu ubwo baranya kwindaga ino twikira cyako nagize ubwoba pe ngibona ko gahanga ugize ubwoba gute mutewe n'iki none ko gahanga kari mu gikapu simbi bintu babibikaga mu nzu kari kameze gute se ndana gafite se hariya ku murenga ndubakamumanukanye uca turatekanye ariko nanone ndabo twavuga ngo turatekanye tutazi niba iyo mpanga koko anari wa wayikase niba yarayitoraguye bese turi kwibaza ibintu bibiri ariko kuba banamufunze nabwo turatekanye kuri ako turi kwibaza yuko hari nige yaba abo mwana naramukase ni ngo ko yafata nabanda akabakata iyo mitwe nyina akabigenza guca abaturage n'umukuru w'umudugudu ngo nibo bamwijyaniye kuri police bageze gushidikanya kwa kagahanga yagendanaga mu ikarito kuko ngo uyu Valensi yavugaga ko ari ko umwana we wapfuye bakagira gushidikanya kuri kagahanga yagendanaga Habimenshi Emmanuel n'umukuru w'umudugudu wa Kanyukiro ari naho Valensi atuye avuga ko yatabajwe n'abaturage bavuga ko afite agahanga mu nzu nibwo yagiyeyo asanga koko ari byo amubwira kuko mutumye kagahanga yamwemereye ibihumbi 100 telefone n'inka bakazahurira ku musozi wabase ejo natabajwe n'umuturage mu gitondo ambwira ko abonye agahanga k'umuntu mu nzu witwa Tuyisenge Valensi narahageze nsanga koko nibyo mbajije Tuyisenge Valensi impamvu y'akagahanga ambwira ko atazaho yakavanye mubaza wakamutumye ambwira ko wakamutumye yamwemereye amafaranga 100,000 telefone ya smartphone ninga mubaza uwari we ambwira ko ndiyashaka kumubwira ambwira ko yamubwiye ko bazahurira ahantu ku gasozi mubaza agasozi akari ko ambwira ko ari agasozi kabasa bo ubwo ntandi makuru yigeza mba nese mufata mujyana kuri ribu station ya Rugerero Valensi kuri ubu arabarizwa kuri station ya ribu ya Rugerero uretse umukuru w'umudugudu wa Kanyukiro abandi bayobozi ntibashaka kugira icyo bavuga kuri uyu mwendanaga gahanga ako umuntu utaramenyekana Patrick Maisha BTN TV mu karere ka Rubavu ahagaragaye umugabo ufite agahanga ni mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda Ni ikibazo kimaze imyaka isaga 3 uyu muryango wa Jean Baptiste na Manikuze Justine bose babana bafite umuga bwo kutabona kigejejwe mu buyobozi burimo n'umurenge w'agahini batuyemo bakaba barasaba gufasha kuko ubuzima barimo utari buboroheye gusa kugeza ubu ntacyo ubuyobozi bw'umurenge bwabafashije igituma umuryango ukomeza gusaba ubuvugizi Mudugudu ntabashe kukumva wagera ku murenge ntibakumve si ikibazo kutagera aho kuba ni ikibazo kutagira ibyo kurya ni ikibazo kandi abandi iyo bafite ubumuga nzi ko babafasha bakanabavuganira ariko twibwereka bibwira abayobozi ngo hoya ngo mube mwitonze nabwira nti sereba ukuntu ubuzima bumeze ngo hoya ngo ni mube mwitonze reka ndibaho naho njya ndekwaho nazabona ubufa abona bazangirira neza bakamfasha
niko kuza gutyo naje naha muri korona gitangira gumya kwirukanga ku buyobozi bw'ino bakambwa ngo gutegereza ngo amezi atandatu ngo abanze ashire nashira tuzagufasha umukecuru twabanaga yari yarabigejeje ku bashinzwe bo ku murenge guhera ku mutekano kuzamura hejuru na karere none icyo gihe ndagenda ntagiye amezi atandatu arangiye cyo kureba sosiyare kubareho niwe twaho niwe twaganaga arambwira ati rero ngo tegereza arangire namara kurangira tuzaza tugufasha atandatu arashira umwaka urashira imyaka ibiri irashira Kigali ku bashinzwe abafite ubumuga baje kudusura icyo gihe arambwira ati uyu muntu bimeze gute mushakira ubuvugizi nabaje mu bandi nabahabwe VUP ahabwe mituweli cyo kwa mituweli cyo gihe baje kuyinangira y'umwaka umwe ubwo ntegereza najya ngenda nkamubwira ati mujye mabemeza uti ngo rega nanjye ngo nanjye nabuze aho mbihera ikibazo cya mbere naho kuba dufite n'imibereho nayo nta buzima dufite bwiza nk'ubwo abandi bafite twibwe uko tubayeho nuku sibyo umukecuru watwitangiye akatumenyera ibyo kurya yabibonye yabatayibonye nawe tugafatanya ubuzima ngo ubwo umunyamakuru wa BTN TV yageraga ku biro by'umurenge wa Gahini imaze agasanga umuryango wa Jean Baptiste na Justine baje kubaza impamvu bakomeza gusiragizwa nyamara ntibahabwa ubufasha yegereye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gahini Rukeribuga Joseph maze mu gusubiza impamvu y'umuryango udahabwa ubufasha kandi ufite ikibazo cy'ubumuga avuga ko babajije aho uyu mugabo Jean Baptiste akomoka mu karere ka Bugesera mu murenge wa Musenyi bavuga ko afite imitungo irimo n'inzu basaba ko yasubirayo akaba ari hahererwa ubufasha icyo kibazo turakizi mu muryango turawuzi n'umuryango w'abantu babiri babana ariko babana mu buryo butemewe n'amategeko kuko umugabo asanzwe yarashatse undi mugore wundi basezeranye nyuma tubwira ko umugore yamutaye twaragikurikiranye rero kuba abana ariko tuza gusanga uwo mugabo afite indi nkomoko yindi akomoka mu karere ka Bugesera mu murenge wa Musenyi mu kagari ka Rurindo mudugudu wa Karambo tukimara kubimenya rero ko yashaka ko tumugira ibyo tumufasha twavuganye n'ubuyobozi bwaho twumva nabo batwemera ko bamuko biteguye kumufasha n'ubuyobozi bw'umurenge n'akagari twumva ko biteguye kumufasha hanyuma ubwo ikiriho ubu ngubu no kumureba icyo twamufasha mu buryo bw'itike ku buryo yagenda agajyayo kuko ubuyobozi bwiteguye kumwakira nyuma y'uko twasobanura ikibazo cyo kugifite afite biteguye kumwakira kandi bakamuha ibyo agomba gufashishwa byose uyu muryango wa Jean Baptiste n'Amanikuze Justine mbe bafite umugabo bwo kutabona bakaba naho bari bacumbikiwe n'umugiraneza ari kubasohora mu nzu kuko abana be ngo bayikeneye igituma imibereho yabo iri kurushaho kuba mibi Frigence mubasha nkwa ya BTN TV mu karere ka Kayonza mu murenge wa Gahini ho mu ntara y'Iburasirazuba Ku gicamunsi cy'uwa gatanu nibwo ku iduka rya Samsung 250 riri hano mu mujyi wa Kigali rwagati uwitwa Nyirabagoyi Oliver yashyirijwe televiziyo ya puse 32 nyuma yo gutombora muri gahunda ya gura utombore yazanwe n'iri duka rya Samsung 250 Nyirabagoyi Olive avuga ko tombora atarayizi ariko ubwo yaramaze kugura telefone ya Samsung Galaxy A03/2020 umucuruzi cyangwa se umukozi ukora muri Samsung 250 yamubwiye ko anafite amahirwe yo kuba yakwinjira muri tombora bityo Nyirabagoyi Olive ahita yuzuza imyirondoro ku rupapuro no muri rwuzwaho imyirondoro y'uwaguze ashaka kwinjira muri tombora Kwa Olive Nyirabagoyi nari kugura hano telefone bisanzwe kuko Samsung tuzi ko igira telefone nziza za originali ngura telefone isanzwe iyi ngiyi nyine mfite mu ntoki ni Galaxy A03/2020 nyigura 120 ntabwo nari nzi ko hari promosiyo nari nzi ko hari promosiyo ariko ntabwo nari nzi ko hari ibijyanye na tombora umuntu amaze kuyitugurisha rero ahita ambwira ko hari tombora agira nanjye muri tombora yampaye agapapuro andikaho izina ryanjye nandikaho na nimero ya telefone hari akabogisi hariya nshyiramo ndigendera kuba naratomboye televiziyo ya puse 32 televiziyo nziza kandi y'agaciro byaranejeje cyane ndetse biranandenga urumva nari naguze na telefone ya makeya rwose ntibisanzwe
nawe urabyumva mbese. Ndayisaba Diedone ushinzwe amazi bikorwa muri Samsung 250 avuga ko gahunda y'itombora yashyizweho muri gahunda yo gushima no kwegerana n'abakiriya babo. Avuga ko amaduka yose bafite rya none mu gihugu uhaguriye wese yemerewe kwinjira muri tombora. Ndayisaba kandi avuga ko nta kindi bisaba kugira ngo winjire muri tombora uretse kugura kimwe mu bicuruzwa biba muri iduka rya Samsung 250. Urakoze. Iyi ni gahunda twashyizeho kugira ngo tubashe kuba twabana neza muri ino minsi n'abakiriya ba Samsung 250. Bakiriya beza dushimira cyane uko baratugana buri munsi, tugatumira n'abandi uko boza kuko ibihembo ni byinshi biracyari. Ni ukuvuga ngo hariho amagare, hari moto, ibyo byose ni ibintu bikira aho ngaho bitegereje ababitsindira bazagura bakabitsindira. Hanyuma ikintu cyose umuntu agura hano muri duka winjiye wese tumuha agapapuro akiyandikaho amazina yiwe n'imyidondoro yiwe, noneho tukakabika hariya kakishiriramwo muri box, noneho tukabikora mu kiringo cy'icumweru cyose. Noneho ku cumweru, ku munsi w'icumweru, mu buryo buri live kuri BTN turahamagara umwana tukabusukaho ngaho ku meza, we akazunguza akareba agahitamo kamwe. Urazi yuko abana na beranda ntabwo abazingwa akahisamo kandi kandi bwose wabuze ngazinze. Noneho nawe tuba twanamufusa no mu maso, noneho ko yahisemo umunyamahirwe wa mbere ni uyu mama mubonye yahise yatomboye televiziyo akaba ariyo yuguruye iyi tombora. Iyo rero ikazakomeza gushika wenda mu kwezi kwa gatanu canke kwa gatandatu bitewe n'ibihembo twateganije. Niyo byaba byamaze gutsindirwa byose izarangira, ariko niyo byaba bikihari tuzakomeza gushika ibihembo twateganije birangiye kandi ni byinshi cyane. Murakoze. Samsung 250 ni iduka ribanza rikanikurikira ku bikoresho bitandukanye biri electronic, amatelefone, amateleviziyo, amakwiziniyeri n'ibindi byose, amafirigo meza, byose biba muri Samsung 250. Mihigo Saddam, iyi ni BTN TV i Kigali.